Mwiriwe neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho, Uwiteka, Umwami Nyiringabo, abaha umugisha abarinde. Uhoraho, Uwiteka, Umwami Nyiringoma, abaha umugisha abamukishirize mu maso he abagirire neza. Uhoraho, Uwiteka, Umwami Nyiribihe, abaha umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Nongeye kubasuhuza, bana b'Uhoraho. Uhoraho, abahoreho nk'uko namwe mumuhozaho imibiri yanyu, roho zanyu n'ubugingo bwanyu. Nongeye kubasuhuza namwe bana b'umubi. Umubi muhorane nk'uko ari we muturukaho. Bavandimwe bana b'Uhoraho, tumaze igihe twiga marituweri asaba gukoresha ibikoresho biri sharije, ariko ubuzima bw'uyu munsi turimo hari igihe butatwemerera kubona ibyo bikoresho cyangwa se kubasha kubisharija, bitewe n'ubwoko bw'ibikoresho dukeneye. Icyo ni kimwe bitaboneka mu gihugu cyacu, aho mu Rwanda niho mvuga, cyangwa se bigaterwa n'akazi dukora katatwemerera gukora bya bintu mu masaha runaka, ubundi bigaterwa n'amikoro n'ibindi. Ariko hariho ibintu biri naturere abantu bashobora kubona bigura makeya kandi bidasaba kuba wabisharija, upfa kuba wowe ahubwo witunganyije hanyuma ukaba wabikoresha bitarisharije kandi bikagira akamaro. Ibyo ni ibintu bigera ku icumi, ni ibintu bigera ku icumi ushobora gukoresha utagombye kujya kubisharija cyangwa kubituma hanze n'ibindi. Ikintu cyo gutuma ibikoresho cyagiye kinaduhemuza, ugatuma ibikoresho bakabikurya, ugatuma ibya kabiri bakabikurya, nuko ugasanga umuntu yitiriye urubuga runaka akarukoresha ku giti cye, abantu bakamugana bakagira ngo ni wowe bagana. Ibyo byagiye biba inshuro nyinshi tugenda duhindura structure z'urubuga n'ibindi. Ibyo bintu rero uko ari icumi, icya mbere turi burebe ni urebye byinshi biri no muri elema enye, haba ubutaka, haba amazi, haba umuriro, haba n'ikirere cyangwa se umwuka. Tugiye guhera ku mazi. Amazi usibye no kuba wayakoresha muri maji no mu buzima busanzwe, icya mbere amara inyota, turayatekesha, turayiyuhagiza, tukikuraho imyanda n'ibyuya ndetse tukanayakoropesha. Amazi ameza imyaka, ameza ibihingwa, ameza ibimera. Amazi ni ingirakamaro mu buzima busanzwe. Ariko hari amazi hakaba n'amazi. Hari amazi muhabwa n'iterambere, ayo mazi aza muri za robine, aho ugura amazi kandi abayagurisha barayasanze ku isi bazanayasiga, ndetse adashobora no gukama ariko bakayakugurisha. Hari abafite uburenganzira bwo kugurisha ibyo Uwiteka yaremye by'ubuntu, yaba amazi, yaba ubutaka, yaba umwuka. Nabo muzajya mugura mu gihe gitoya, muzajya mugura no kota izuba n'ibindi. Isi niho igana, n'imigenzereze y'umubi n'ibyo akorera umwana w'Uhoraho. Nashaka rero kugira ngo duhere kuri ayo mazi. Hari amazi hakaba n'amazi. Amazi ya robine akenshi ntabwo dukunze kuyakoresha rituweri, twajya tuyakoresha mu kwiyuhagira bisanzwe no guteka se n'ibyo. Ariko hari nk'amazi y'isoko. Ikintu cya mbere agira, arasukura kandi agasukura ikibi cyakugiyeho. Wayakoresha ku bundi buryo akagusukura ikibi watererejwe cyakugiyemo. Hari no kugira ngo agukureho ikibi warenze
ikibi watongerewe, ikibi wifurizwa, ndetse no kugukuraho ijisho ribi. Duhereye ku mazi, ufashe amazi y'isoko ukaraza mu nzu. Hanyuma mu gitondo nta muntu uravugisha, ukagenda ugafata igikombe cy'amazi y'isoko, ukakigotomera, warangiza ukajya ahantu inyuma y'inzu wambaye ubusa, ukandagiye hasi, ukareba iburasirazuba, ukiyuhagira ya mazi. Ibi ntugomba kubikorera muri wese. Ukiyuhagira ya mazi, waba utinya amazi akonje, ugakoresha ayo mazi ukayashyusha, yaba akazuyazi ukayiyuhagira. Ukayiyuhagira wirukana ikibi, ibibi, umubi n'akabi, ndetse n'ahabi waba wanyuze hakugizeho ingaruka zose. Kwirukana amaso mabi, kwirukana imitongero, imivumo n'ibindi. Ukabikora iminsi ine. Imbaraga z'abarozi n'abazimu n'ibiki byose, ibyo byose bigenda bicika. Ufashe amazi y'imvura, ukayaraza mu ndobo y'icyuma, warangiza ugashingamo umweyo, uyu nguyu mukubuza. Bikaba byiza ko wakoresha umweyo umaze gukora igihe kinini, ugashingamo wa mweyo, wamara kuwushingamo mu gitondo ukawukuramo ya mazi, ukayuhagirira ahantu hatari wese, wambaye ubusa kandi wambaye ibirenge. Ayo mazi asubiza ikibi wohererejwe n'umuntu kikamugarukaho. Abashaka indobo z'icyuma nabarangira ahantu mushobora kujya kuzigura i Kigali, mwazibona mu Bashinwa, zirimo zigura 10,000. Umuntu waziguzeyo nari nazitumye ngo agiye kuzinyoherereza, pardon. Rero izo ndobo mu Bashinwa ngo zigura 10,000, indobo z'ibyuma zijyamo nka litiro 5 cyangwa 7. Hanyuma ugakoresha ka keyo gatoya, ukakarazamo mu gitondo, ukayuhagira wirukana ikintu cyose ubona kikuriho kitari cyiza, ayo ni ay'imvura. Hari igihe ufata igice cy'indobo cy'amazi y'isoko ukavanga n'igice cy'indobo cy'amazi y'imvura, hanyuma ukabikaraba, ukirukana bya bindi byose, nabyo ni byiza cyane. Amazi aba yagize imbaraga. Ayo ni amazi. Hari uburyo bwinshi, hari no kuyafata ukayashyiramo ibintu runaka, ukayatera mu nzu, nayo ubwayo kandi ushatse wayarazamo n'umunyu, ukarangiza umunyu munini nyine w'inyanja, ugashyiramo ibiyiko bine by'umunyu, warangiza ukayatera mu byumba hose n'umweyo, cyangwa se ugakoresha umufungo wa romare wawurajemo nawo, ukaba ari gukoresha ugenda utera mu nguni wirukana imyuka mibi. Ibyo nabyo bigira akamaro. Ayo ngayo ni amazi. Tujye ku butaka. Ku butaka, iyo uzi umuntu ukuroga kandi wowe umugirira neza, ukuroga kubera ishyari, ukuroga akurogesha inzaratsi cyangwa akurogesha ibindi, hari igihe bitaba ngombwa kujya gufata itaka rye ryaho yakandagiye, ahubwo ukagenda ukajya mu nzira. Niba uri umugabo ukajya mu mahuriro y'inzira y'ahantu inzira enye zihurira zikoze inyuguti ya X nk'uko twabigize. Niba uri umugore ukajya ahari inyuguti ya Y, inzira imwe iza n'indi iza n'indi igenda, ni inzira eshatu. Ubwo ni ku gitsina gore. Ukagenda wahagera ugafata itaka ryaho ukandagiye n'ibirenge, n'ikirenge cyawe cy'imoso iryo taka ukarizana, urariyora, warangiza ukagenda ntongere kureba inyuma, iryo taka ukarizana ukarishyira mu kirahure cyangwa mu gikombe, ariko byeze ni kirahure kinini
iyo washyiramo ikiyiko kimwe kirahagije mu kirahure kirimo amazi y'isoko ukavanga bigahinduka igitaka ugatereka bigacayuka hanyuma y'amazi ugahengera saa sita z'ijoro ukagenda ukajya imbere y'iwawe ukanywa y'amazi ukavuga uti abagenda mu nzira enye z'isi niba uri umugabo uti niba uri umugore uti abagenda mu nzira eshatu z'isi bakaroga bagatongera bakavuma bagaterereza bakabyutsa imibiri y'abagiye batagiye abahamagara imyuka igendera mu mazi no ku butaka abahamagara imyuka igendera mu mwuka no mu muriro abazakoresha inzira eshatu ubwo ni ku mugore abazakoresha inzira enye ubwo ni ku mugabo kugira ngo bangirire nabi mpagaze aho munyura ndi kumwe n'umurinzi waho ntimukagire icyo mushobora kunkora igihe cyose uwo murinzi ahari kuko ndinzwe nawe ukanywa y'amazi wageze mu cya kabiri ayandi ukayanaga inyuma y'urugo ukayarenza urutugu rwawe ukoresha ukuboko kw'iburyo ukayarenza urutugu rwawe akagwa inyuma y'urugo ugahita ugenda ukinjira mu nzu utareba inyuma ukagenda ukaryama uzaroga wese azarwana na wa murinzi urinda ya mahuriro ane y'inzira ku bagabo cyangwa urinda amahuriro atatu y'abagore ku gitsina gore ya mahuriro atatu y'inzira itaka hari ukuntu uriyungurura hanyuma wabuze yuko umuntu yafashe foto yawe akayijyana ku irimbi nawe ukajya ku irimbi ukazavana agataka gakeya ukakayungurura ukabivanga warangiza ukazafata iryo taka ukarishyira ku ndererwamo hanyuma ugafata indimu ugatonyangirizaho amazi y'indimu hanyuma warangiza ukamenaho umuhondo w'igi warangiza ugapfundikirisha igipapuro cy'umukara warangiza ukavuga uti simboneka ku isi y'abariho narabuze ugakubitamo inyundo hagati n'umujinya mwinshi cyane cya gipapuro gituma ibirahuri bidasandara hirya no hino hamwe amara gukubitamo inyundo ugahita ufata bya bindi biyandererwamo n'ibirimo imbere ukagenda ukabijugunya mu mugezi utemba ni ngombwa umugezi utemba bikagenda ya foto yawe imanitse ku irimbi bakoroga gusara wishwe n'ibiyobyabwenge ibiyobyabwenge inzoga urumogi cyangwa iki bihita bishira ubutaka ubukoresha muri purification ugatoba icyondo cyinshi cyane nk'ugiye kubumba amatafari ya rukarakara warangiza uri wenyine mu rugo mu rupangu cya cyondo ukakisiga umubiri wose umubiri wose ibyo ritueli ukora ari kwa mbere ukabyisiga umubiri wose ukareka bikakumiraho watangira kubira ibyiza bari gukubisa ari byinshi ukaza kujya ahantu amazi ari bize gutemba agenda atari bugume hamwe ukiyuhagira cya gitaka kikakuvaho uko kikuvaho gifite ibyo kigukuramwo bibi bikagenda iyo ni purification y'ubutaka iyo purification ushobora kuyikora no ku zuba no ku muyaga ndetse no ku mazi y'imvura imbere ikakunyagira ibyo ndumva twarabibonye ushobora gukoresha tuvuye ku mazi tugiye ku butaka tuvuye ku butaka tugiye ku muriro ahangaha ku muriro mu gihugu cya Irlande no mu bindi bihugu nka Norvège, Suède bagira rituelle y'umuriro aho ugenda ukajya mu ishyamba ukareba ibiti byumye byagiye bihanuka ni nko kujya gututira kujya gutashya inkwi ugashaka ibiti binini ugashaka ibiti birindwi
ingeri zirindwi zenda kugera metero metero ukazikorera ukazizana akaba ari ku munsi wo ku cyumweru hanyuma byagera ninjoro donc uraryama bisanzwe nka saa moya saa mbiri ukaryama byagera saa sita ukabyuka ukajya hanze wambaye ubusa ugacana umuriro muri bya biti warangiza ukaririmba indirimbo yabigenewe ariko kuba atayizi ushobora kuzenguruka uvuga uti ndimo ndisukuza umuriro igituruka ku muriro cyose cyangirira nabi ntikikangereho n'imbunda zicira umuriro n'icyica cyose kiruka umuriro cyangwa se gisakaza umuriro ukabikora uzenguruka wa muriro mu nshinge z'isaha inshuro zirindwi aho uhereye ukagenda ukazenguruka inshuro ya mbere ukundi kugenda mu cyerekezo cy'inshinge z'isaha ukagenda inshuro ya kabiri wirukana ibyo ngibyo inshuro ya gatatu iya kane iya gatanu iya gatandatu iya karindwi warangiza ugakoranya umuriro ibyo bita kwenyegeza hahandi wahereye noneho ukagenda mu cyerekezo gitandukanye n'icy'inshinge z'isaha ukagenda inshuro ya mbere uvuga uti shubije ikibi cyose gituruka kutegekwa n'umuriro cyangwa elema y'umuriro kukoresha umuriro nk'uburozi kukoresha umuriro mu kwica kukoresha umuriro mu kuroga mu kugera gute ibintu byose uzi byose uzi ijisho ry'umuriro ry'ubugome ijisho ribi riruka umuriro kandi ritenyegejwe usibye ishyari riba mu muntu rigatunguka mu maso ye ryamaze kuboza umutima we shubije inyuma ikibi cyose bamyoherejeho cyaciye mu nzira y'umuriro ugakomeza ubivuga usubira inyuma mu cyerekezo gitandukanye n'icy'inshinge z'isaha ukabikora inshuro zirindwi icyo nicyo bita rituelle d'inversion yo kubusanya ibintu hanyuma wamara gufunga ukajya kuri wa muriro ugafata urukwi rumwe ukarutereka imbere yawe urundi ukarutera imbere yawe iburasirazuba urundi ukarutera mu majyepfo urundi ukarutera irengerazuba urundi ukarutera hehe mu majyaruguru urundi rukwi ukarushyira inyuma yawe nko inyuma y'udutsinsino urundi ruri imbere hanyuma urukwi rumwe rusigaye ukarutera mu kirere uvuga ngo funguye umucyo w'ijuru ukarutera mu kirere rukaza rukagwa aho rugwa urangiza ugasubira mu nzu izo nkwi ukazerekera aho ngaho bwaca ntuhakubure izo ni rituweri zikunze gukorerwa ahantu hisanzuye nk'abantu batuye mu cyaro ntabwo waba ufite urupangu ngo ubashe kubikora warahashyize amapave warahashyize amakarose ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa hari abantu benshi hari rituweri z'umuriro zikoreshwa amabuji iyo ucanye buji ushobora kuyandikaho ikintu wabanje kuyisharija n'urutoki wakojeje urutoki rw'igikumwe urutoki rw'ikiganza ukoresha niba ukoresha imoso urakoresha igikumwe cy'imoso niba ukoresha indyo urakoresha igikumwe cy'indyo hanyuma ugikoze mu mavuta ya elayo extra virije amavuta orijinari ugakozamo ugafata buji ukayisiga umwambaro uvana ku rudodo ujyana mu ndiba ya buji ukayizenguruka yose uyibwira gukora ibyo ushaka ko ikora wirukane y'abarozi wirukane ibiki gutyo gutyo cyangwa se uhamagara mpamagaye umugisha mpamagaye ikintu cyose wifuza iyo usiga buji umanura uba uhamagara ibyiza kugira ngo ibi bigende ariko ushobora kubona hari ikibi cyanze kukuvaho bikaba ngombwa ko ukora rituelle de bannissement kwirukana icyo gihe uzasiga buji uhereye mu ndiba uzamura ujyana ku rudodo ukoresha urutoki rw'igikumwe bitewe n'ukuboko ukoresha niba ari imoso ukoresha niba ari indyo ukoresha imoso azakoresha igikumwe cy'ibumoso ukoresha indyo azakoresha igikumwe cy'iburyo hanyuma rero icyo gihe nibwo uvuga uti nirukanye
umudayimoni ugendaho w'ubusambanyi cyangwa nirukanye umudayimoni ugendaho w'inzoga natererejwe na kanaka nirukanye imandwa ingendaho yahamagawe na kanaka kugira ngo inyweshe inzoga cyangwa se inteze ubusambanyi cyangwa inteze gukunda iby'isi kuko gukunda iby'isi ni umuvumo bwabyo gukunda iby'isi kugeza ubwo uba wicaye ugatekereza iby'isi ukumva urashaka ibyiza by'isi biri hejuru icyo gihe bivuga ko inzira y'Imana muri wowe yazimye kuko nta ukeza abami babiri ntabwo ushobora gukorera ubutunzi n'Imana ntabwo bibaho tout simplement ntabwo bibaho hanyuma rero ya buji ukayisiga uzamura ukirukana umudayimoni ugukundisha iby'isi ibuke ko se na satani ari byo yagiye gushukisha Yesu hanyuma ukirukana inzozi mbi ukirukana umugabo wa ninjoro cyangwa umugore wa ninjoro ukirukana kwirukana ukoresha buji ugahera hasi uzamura kandi bikaba ngombwa ko iri tubere ikora kwa gatandatu ukoresheje buji y'umukara aho ngaho rero ni kuri buji mu rwego rw'umuriro twabonye amazi ubutaka umuriro tugeze ku kirere ikirere gikunze gukoreshwa cyane cyane muri rituwere zo kuvuma icyo ni kimwe umwuka ukabukoresha ukavuma umuntu bikamugeraho muri rituwere z'urukundo ibyo bita ibipande cyangwa se gutumwa na gukunda kandi bitari bimurimo cyangwa se kugarura urugo rwawe rwari rusenyutse ibyo ngibyo nta kibazo kirimo ariko gutuma umuntu agukunda bitari bimurimo ho ubukoze majinwari donc uri umugome mubi ukwiye no kubihanirwa rero iyi rituwere y'umwuka cyangwa ikirere ikunze gukoreshwa kwa gatanu kuri planete ya Venus iyo utambutse umurozi iteka iyo ahagaze ahagarara ateye umugongo aho umuyaga uturuka kugira ngo natuma ibyo avuga umuyaga uturuka inyuma ye ubijyane imbere ye iryo ni ibanga mbibiye ubwo ndavuga umurozi ukoresha umwuka cyangwa ikirere abangaba nibo babamo babandi batera umwako akaba azi ahantu mu gitondo umuyaga ukunda guturuka agahagarara ahateye umugongo akareba mu nzira aho abantu banyura umukubise amaso wese we aba afite ibyo arimo avuga mu mutima umukubise amaso wese umwako akaba arabujyanye kereka iyo asubiye inyuma akagenda akanywa amazi y'isoko akongera ko haca ikindi gihe cyangwa agaca indi nzira uribuka kera ko hari igihe abantu batinyaga guca imbere y'urugo rw'umuntu ngo atere umwako kandi koko wanyuruka abantu arahagaze aturumbuye amaso ntavuga ntakoma nuko wakubeshya ukamusuhuza byo bikaba ibindi ahangaha ndagira ngo mbabwire ikintu umuntu iyo ashaka kukuvuma mushobora kuba mufite ibintu mwumvikanye warangiza ukabicamo wabicamo akavuga ati ngiye kukuvuma kandi umuvumo wanjye uzagufata kubera ko waciye mu isezerano iyo mwarigeranye muri babiri imbona nkubone ukaricamo akora iki ahagarara ateye umugongo aho umuyaga uturuka ku buryo umucaho ujya imbere ye wa muyaga umucaho uturutse mu mugongo we ujya imbere hanyuma agakubita mu kiganza yari umugore akubita mu kiganza inshuro eshatu ati mboshye inzira eshatu nuhinduka umugore uzacamo agakubita mu kiganza inshuro enye ati mboshye inzira enye nuhinduka ubwo uri umugabo uzacamo cyangwa nuhinduka umugabo uzacamo kuko hari rituwere umuntu akora yari umugabo akita umugore kugira ngo abashe gukora rituwere cyangwa yari umugore akita umugabo nkuko ushobora gufata buji y'umweru ukayita buji y'icyatsi kugira ngo ibashe gukora rituwere ushaka kuko nta buji y'icyatsi ufite ahangaha mbibutsa ko buji y'umweru isimbura izindi buji zose ariko yo nta buji n'imwe igiye isimbura ikindi nkabibutsa ko buji y'umukara isimbura izindi buji zose ariko idashobora gusimbura iy'umweru
icyo bivuga muracyumva. Hanyuma agashyira ikiganza cye cy'iburyo imbere ye nk'usaba, agahuha akavuga ngo wa muyaga we cyane umuvumo wanjye, uhagaze ahatatu ha kigore, uhagaze ahane ha kigabo, umuyaga uzaca hasi no hejuru, uzaca iburyo n'ibumoso, uzaca imbere n'inyuma, uzatera mu gihumbi uturutse inyuma, uzatera mu gituza ugateza urungabangabo. Uyu nguyu ntakamenye icyiza nkiriho, ntakamenye icyiza narapfuye. Ibi mbikoze mbihamisha amaraso yanjye, kuko yampemukiye akagira gutya na gutya na gutya. Twarahagararanye imbona nkubone turebana amaso ku maso, umunwa ku munwa, izuru ku zuru, tukemera ngo iki n'iki akaba yaragiciyemo. Ndamuvumye simvumuye, ndamuvumye simvumuye, ndamuvumye simvumuye. Niba mbumubeshyeye uyu muvumo uba ari igiye gufata. Hanyuma ugafata urutoki rwawe rw'agahera k'ibumoso ukarujomba agashinge, ugashyira ibitonyanga bitatu mu kiganza cyawe, mu bworo bw'ikiganza cyawe. Ibitonyanga bitatu niba uri umugore, ibitonyanga bine niba uri umugabo. Warangiza ugahuhaho ngo muvumo wanjye nguhamirishije ikimenyetso cy'amaraso yanjye, ugahita ukubita ikiganza cy'iburyo hasi cyubitse, ukavuga ngo aho uzakandagira ku isi hose umuvumo uzagufate nk'uko amaraso yanjye ahuye n'isi. Ubwo ukabura muvumye, uwo muvumo uramufata. Ariko najya nkubwira ikintu, ko uwo muntu ushobora kuba umuvumye umubeshyera, ko bishoboka ko iyo ibyago bigiye kuza Satani ashaka ibimenyetso kandi bigafata umuntu kandi arengana, ushobora kumuvuma umurengana cyo ni kimwe, cyangwa akaba ari muri incapacité totale, ari mu gihe adafite ubushobozi bwo kubahiriza bya bindi mwavuganye, ukabura murenganyije. Nawe muri izo nzira zombi nawe bizagufata, uwo muvumo muzawugabana, ndetse uko igihe kizagenda gishira ni wowe uzagarukaho. Ikindi, ntabwo umuntu afite uburenganzira bwo kuvuma mugenzi we mu gihe bataganiriye ngo mugenzi we amubwire ati nabivuyemo naraguhemukiye uzakora icyo ushaka akakwihenduraho. Mu gihe abikubwiye icyo gihe wabikora. Ariko se wari uzi yuko bibyutsa abantu nawe wagiranye nabo amasezerano ukaba utarigeze uyubahiriza, nabo bakaba bakuvuma? Uvuma azavumwa gatatu, kuko niba uwo ngo atarakiranutse kuri wowe ntabwo bivuga ko ukiranuka ku bandi. Niba udakiranuka ku bandi se bo nibakuvuma se bazaba ari bangahe? Ibyo nibyo kwitondera buri gihe. Ikindi ushobora gukora ukoresheje ikirere. Iyo umuntu aguciyeho ukabuzi yuko yamennye amaraso, ukabuzi ko yishe umuntu, nk'uko mu Rwanda abantu baba barisha abantu mubazi. Ukabuzi yuko se ari umurozi ubizi neza, ukabuzi ko ari umugizi wa nabi muri make. Iyo aguciyeho udufata ukuboko kwawe kw'iburyo, ugukozemo kwaha kwawe kw'ibumoso, nurangiza ufate n'ukuboko kwawe kw'ibumoso ugushyiremo kwaha kwawe kw'iburyo. Ukuboko kwawe kw'iburyo uragukoza mu kwaha kw'ibumoso, ukuboko kwawe kw'ibumoso ugushyiremo kwaha kwawe kw'iburyo. Nurangiza ukuremo ibiganza ubishyira imbere witonze imbere, intoki zirambuye mu kiganza hareba hejuru, mu biganza byo bito ko hareba hejuru, uvuga uti uhuhe uti umwuka w'ubwicanyi ntukambeho, umwuka w'uburozi ntukambeho, umwuka w'ivuzi ivuzi rituma umuntu agwa akicwa kubera amagambo ye n'ubwibone bwe ntukambeho, umwuka w'ubusambanyi bwica ntukambeho, umwuka w'ubwambuzi bwica ntukambeho, umwuka w'abakorakora mu ijoro bakiba igicucu cy'urota
kiri ahagaragarira ijisho rimwe ry'agahanga hatagaragarira amaso abiri y'umutwe. Ikiberayo cyose nukabakabayo wese akiba agakubiterayo cyangwa akicirayo ntibikansingire. Ugakubita inshuro eshatu niba uri umugore, ugakubita inshuro enye niba uri umugabo, ukihanagura mu maso nk'uwo umanuramo ibyo bita kunubiye, ukihanagura mu maso nk'umaze gusenga. Ubwo uba wikuyeho ikibi gishobora kukwegera giturutse kuri wa muntu. Ibyo umuntu ashobora gukoresha umwuka ni byinshi, ni byinshi cyane. Nk'uko ibyo umuntu yakoresha umuriro, ibyo umuntu yakoresha ubutaka, ibyo umuntu yakoresha amazi ari byinshi. Ariko dufate nk'amazi twahereyeho. Amazi twahereyeho avamwo umunyu. Mwese mukoresha icyo bita sea salt. Abenshi mwize sea salt cyangwa umunyu w'inyanja icyaricyo. Uwo munyu w'inyanja uva mu mazi, mu nyanja. Uwo munyu ni umunyu dushobora gukoresha iminsi ine tukisukura, ukabuzi yuko mu gihe nibura cy'ukwezi kumwe, amezi abiri, amezi atatu se, wirinze imbaraga z'umubi zizajya ziza zigasanga umeze neza. Upfa nawe kubugendera mu nzira nziza. Mu bintu bya majwi byose nukora ritueli uzi yuko uri kuryarya umuntu. Niba uzi ko ubana n'umuntu cyangwa uri inshuti y'umuntu ukaba umuryarya, jya umenya yuko udakwiye gukora ritueli. Dore ndabivuze. Abo ngabo bahora birukanka inyuma y'ibyo bashaka ariko barinda bapfa batabibonye, bapfa na gahinda n'agahinda. Umunyu turawukaraba. Umunyu dushobora kuwukoresha rituwere. Aha ngaha ngiye kubabwira rituwere y'indererwamo kugira ngo wirinde. Genda ugura indererwamo hariya uko ingana birakureba, ushaka gufata akaderwamo kangana n'ikiganza akisumbuyeho se, nuko nurangiza ukagure. Nibakubwira amafaranga ntuhebebe ngo uvuze induru uvuze yabahanda, ayo bakubwira uyatange ntago nta kugera gute nta guharira. Hanyuma ukore ku buryo utanga amafaranga yuzuye nibakugarurire, kuko nibakugarurira bakaguhereza ibiceri n'ukuboko kw'ibumoso baraba bakuziritse. Kandi abacuruzi benshi cyane cyane nk'Abahinde n'Abarabu ibyo bintu barabizi. Mujye mubitondera bari abantu, mujye mubitondera mu kugaruza kwanyu. Nibakubwira ngo ikintu kiragura amafaranga ijana n'urugero, ntukishyure ijana ryuzuye, byurenzaho ugure akandi kantu ku buryo hazamo uduceri, uze kureba uburyo akugarurira. Akenshi nimujya guhaha mujye mwitwaza kanvirope pito ibahasha undi se sanvirope ra. Hanyuma nibakubwira ngo ikintu kiragura igihumbi cyangwa ibihumbi icumi, ukore ku buryo urenzaho utundi tuntu, hanyuma wongere amafaranga ku buryo bakugarurira, cyangwa se ku buryo bihura ntiwishyure igihumbi n'ijana, cyangwa ngo wishyure igihumbi, cyangwa ngo wishyure ibihumbi icumi, cyangwa ngo wishyure ibihumbi ijana, cyangwa wishyure miliyoni yuzuye. Irenzaho ku buryo hadahera amazeru, hahera imibare ku byo ugura. Hanyuma najya kukugarurira ukabona akoresheje ukuboko kw'indyo mu gutoranya ibiceri, yarangiza akabishyira mu kuboko kw'ibumoso akabiguhereza cyangwa akabishyira ku meza. Ntuzabifate, uzareba umukozi wabo uri hafi umubwire uti bishyire muri envelope. Umukozi wabo abishyire muri envelope, cyangwa wa wundi namara kubishyira mu kiganza cy'ibumoso uhita umuha envelope ifunguye abinagemo. Uzabona ahisa kwitegereza ukuntu, ubone na bagenzi be bari kumwe barakwitegereje, bahita bavuga bati umuntu azi gahunda. N'iyo uhageze noneho barakubaha, bakajya bari imigenzereze yawe bakareba ko nta bintu uje kuhakora by'amarituweri cyangwa iki, bahita bamenya ibyo uzi.
gura indorerwamo yawe rero nomara kuyigura niba bakubwiye igihumbi ongeraho twa bombo ongereho n'umugati ku buryo biba igihumbi na mirongo itanu igihumbi n'ijana na mirongo itanu igihumbi na magana abiri mirongo irindwi utuntu nk'utwo ku buryo bakugarurira kandi ibiceri ubishyire muri mu ibahasha ugira akabahasha uzajya ukagenda muzareba abazungu bakunda gushyira amafaranga mu ibahasha mukibaza impamvu baba banga ko bajya en contact na energi zirimo amafaranga abacuruzi bashyizemo bityo bigatera ingatsi muzabarebe bakunda kubika amafaranga mu ibahasha hari impamvu hari impamvu ahangaha rero uzagira utya yonderwamo yawe uyitware nugera mu rugo ufate indimu uyicemo kabiri maze ukande amazi ajye ku ndorerwamo urangiza uyoze uzayoze ushushanya inziga izijya mu cyerekezo inshinge z'isaha zerekezamo uyoze numara kuyoza n'indimu amazi akiriho amazi y'indimu uhita ufata umunyu munini cyangwa se umutoya wo mu gikoni ushyire kuri ya ndorerwamo ukomeze ukube na ya ndimu cya gice cy'indimu ukube gahoro gahoro ku buryo bidaharatura ukube nurangiza ufate igipapuro papier hygienique cyangwa n'ibindi ushobora no gukoresha kandi gatambaro keza k'umweru katahanagujwe umubiri w'umuntu ugahanagura nurangiza gukoresha indimu umaze gukoresha umunyu uzafate ikibabi kimwe cya feye dororiye kidacitse kibe kibisi kibe icyumye ugishyire kuri ya ndorerwamo uvuga ngo jyewe kanaka ubwo uri kuvugira hagati y'ikibabi cya feye dororiye n'indorerwamo uvuge ngo jyewe kanaka unshaka mu mubiri muri roho no mu bugingo ntakambone haba mu guhumeka kwanjye haba mu kuvuga kwanjye haba mu gutekereza kwanjye haba mu kwishima no mu kubabara kwanjye umubi n'ungenza wese ntakambone ugashyiraho cya kibabi cya feye dororiye ucyubitse ku ndorerwamo warangiza ugafata tungurusumu imwe ukayishyira itonoye ukayishyira kuri ya ndorerwamo iruhande rwa feye dororiye aho ushaka hariho hose ariko ntuzayigereke hejuru wayishyira iruhande hanyuma warangiza ugafata igitambaro cy'umweru cy'isugi kitarakora ikintu na kimwe ugahambira ya ndorerwamo inshuro eshatu niba uri umugore uzengurutsa mu cyerekezo cy'inshinge zijyamo inshuro enye niba uri umugabo warangiza ya ndorerwamo ukagenda ukayibika ahantu ubwo azaroga bimugarukira bimukubita azaroga arwara mu nda azaroga arwara ikirenge azaroga arwara mu mavi azaroga arwara umugongo azaroga amere nk'umusazi agira amagambo menshi atagira iyava n'iyajya azaroga nta kintu na kimwe kizagufata ariko iyi ndorerwamo ugomba kuyibika ahantu nta muntu n'umwe ugomba kuyibona nta muntu n'umwe ugomba kuyikoraho ukavuga ngo ni igice kiri muri kino gitambaro ajya kurebaho yibika ahantu uzi neza ko nta muntu uri buhagere yaba umugabo wawe yaba umugore wawe nzababwira rituweri umugabo n'umugore bakora bakoresha indorerwamo ndende zireshya nk'uko bareshya buri wese akareba mu ndorerwamo yambaye ubusa areba umwe areba iburasirazuba undi akareba iburengerazuba ku buryo buri wese nareba mu ndorerwamo abona mugenzi we mu mugongo hama amagambo bavuga bamara kuyavuga umugore agasa nk'uva mu ndorerwamo aciye ibumoso n'umugabo akava mu ndorerwamo aciye ibumoso
baba banyuranye kuko bari bateranye umugongo imoso zabo ntabwo zari hamwe hama mugahita muza zandererwamo mukazizirikisha umugozi w'umukara mukazizirika mu kintu cya plastike kinini mwarangiza zandirugamo mukajya ahantu hari amazi mukazoherezamo uzaroga abo bantu ko ari babiri cyangwa akaroga couple yabo uwo nguwo azagenda ubuziraherezo ari umurozi azasara ku gasozi abantu bazamubona kandi nta muntu uvuga izina muri maji branche kirazira kuvuga kanaka kivuga umurozi wari we wese niyo yaba umugore wawe niyo yaba umugabo wawe niyo yaba mushiki wawe niyo yaba nyoko niyo yaba su biramufata niba ari ubikora ariko wowe birinda kuvuga izina kuko ushobora kuvuga izina ubeshyera umuntu ugakubitirwa hareba inzega ibyo ni ibintu mukwiye kujya mwirinda hanyuma wa munyu uko tuwukoresha muri maji murabizi hakurikiraho ikintu bita crudo girofle hano ndabaha ritwere yoroshye cyane fata indimu uyicamo kabiri ushyiramo crudo girofle eshatu cyangwa eshanu cyangwa zirindwi cyangwa icyenda ariko ibyiza ntiwarenze eshanu niba uri n'umugore ubari kubikora ukore eshatu cyangwa eshanu ufate ya ndimu uyijombemo crudo girofle uzengurutse hari aho ushyiramo cumi n'ebyiri biterwa n'ubwoko bwa rituwere hari aho ushyiramo makumyabiri n'imwe hari aho ushyiramo mirongo irindwi n'ebyiri hari aho ushyiramo makumyabiri n'umunani iri nezo hari impamvu ukora iyo akoresha ukwezi ukora makumyabiri n'umunani iyo akoresha abadayimoni ukoresha makumyabiri n'imwe iyo akoresha amarozi asanzwe ukora eshatu crudo girofle eshatu cyangwa eshanu izo crudo girofle uzijomba mu ndimu muri ka gice cy'indimu maze warangiza ukaminjira nk'umunyu hejuru ya ndimu ukagenda ukayishyira ahantu ku gasahani ukayihisha umuntu ukoroga ahera kwa mbere agenda ajya mu bantu disi dore yansibika yavuze ngo ndayiroga dore byigeze kubaho ngaho mu Rwanda ahantu aha ni Kayonza umuntu amara iminsi itatu agenda avuga ngo de ngo baravuga ngo nakoze ibi n'ibi amara iminsi itatu abivuga ni ibintu bisekeje cyane indimu rero na crudo girofle n'umunyu ushobora kubyasosiya bigakora ikintu gikomeye hari n'igihe ushyiramo na tungurusumu hari igihe ushyiramo na poivre poivre noire black pepper kwa rusenda rw'umukara hariho nuko tugiye kwiga uko tugiye kujya dukoresha umunyu w'umukara mu kwirukana ibintu runaka hari n'uburyo tugiye kwiga mugomba kujya musukura amafaranga yanyu mu gihe ubonye amafaranga ntukajye wirukanka ngo ushye mu shotori utangire ugura ibintu banza ureke amafaranga aruhuke niba ari kuri telefoni banza ubikozeho makeya uyashyire mu kirahure ushyiremo umunyu bityo amafaranga yawe yose abe purifiye kandi ukoresha amafaranga aherwa n'umubare wa gatanu abe atanu abe mirongo itanu abe inote ya magana atanu abe iya bitanu cyangwa ibihumbi mirongo itanu niba muyikoresha hama amafaranga yawe ubanza uyapurifiye cya kintu cyo gushyuha gituma uyakoresha agahita apfa ubusa igihe kibanze kivemo amafaranga yawe abanza aruhuke ageze iwawe ntararuhuka uhise itangira ku no fata amasaha atatu nibura abanza aruhuke n'ubu muhanga uzakora iminsi itatu n'ubu muhanga uzakora itanu icyo gihe icyo uzakora cyose amafaranga azagaruka iwawe icyo uzagura cyose hari uko bizagenda agaruka iwawe ibyo ngibyo nzakwereka uburyo ukora ufata nimero wenda y'inoti ya bitanu nimero ukayandika ku gapapuro ugakora rituwere amafaranga ukagenda ukayagura icyo ushaka niyo wayagura imisumari niyo wayagura amazi niyo wayaha umwana ku buntu nkakubwira iminsi ubara ya mafaranga agahita agaruka iwawe ukazayabona mu noti za bitanu hari sirikirasiyo amafaranga acamo abantu batazi niyo mpamvu ubona birukanga cyane bashaka amafaranga bagasara bagapfa batayabonye banayabona bakayasiga banayasiga abo basize bakayapfusha ubusa akagenda nka nyombere nisomye ku gacyayi ahantu ndi hari izuba rikaze cyane sinzi niba namwe aho muri ariko bimeze
Ngayo nguko ikindi kintu dukoresha usibye crude de girofle usibye tangawizi tungurusumu usibye umunyu usibye indimu ariko n'urusenda poivre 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 noir ndabivuga nkabivuga ndabukuru kandi ni kuva kera ndi umwana ndi igifaransa kandi nagikundaga kubi poivre noir mugomba kuyikoresha muri maji kuko imultiplia imbaraga za rituel. Tangawizi ni nziza cyane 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 cyane. Tangawizi ushobora gukora rituel n'agace ka buji ugashyira tangawizi ku ruhande k'agace ka buji ariko ufite konyine utewe nta kindi ufite k'agace k'agatangawizi ushyize ku ruhande gatoya gafa guhumura buji igakora nka ya buji ya nove n'imara iminsi icyenda kandi aragace kangana n'urutoki ukoresheje. Hari n'ibindi byinshi usibye tangawizi. Murabizi ko dukoresha feuille de laurier nayo muyishyiremo. Dukoresha n'ibindi bintu nka timu. Dukoresha bazilika. Hanyuma tugakoresha burya n'urukoma rurakora cyane. Urukoma ni rwiza mujye murukoresha. Tugakoresha buji, tugakoresha ububani, tugakoresha atame, icyuma upfa kukigura ukagipirifiya neza uragikoresha icyuma kirakora mu guhamagara umwuka ukaza aho ngaho warangiza ukagishyira mu gitambaro gitukura ukakizinga ukakibika ahantu umwuka uba wohereje bitise. Niba uri bumare n'iminsi runaka ukora ibintu mu rugo urabikora ntawo ushobora gusagarira ngo umugirire nabi. Ngayo nguko tugiye kwinjira muri itorero rero mugiye kujya mukora nta bintu byo kuzisharija cyangwa kugura ibikoresho bisharije kuko byagiye biduteranya n'abantu bakadutuma ibikoresho bagacya twabuze aderese zabo tukanabibona tukanabi ntabwo nifuza kuzongera kujya ntanga ibikoresho ku rero abari aho mu Rwanda tangira mushaka ibikoresho biri natirere ngayo nguko. Ndabona iminota igiye reka ndekirangaho no kubasharija cyane mu kiganiro Uwiteka na akomeza turinde namwe barinde mu kiganiro twakora twazumva ejo kiganiro nyigisho kwa gatandatu twaziga ku gisobanuro cya pentacle. Pentacle ni ya nyenyeri y'imitwe itanu ikitwa pentagrame iyo izengurutswe n'uruziga. Ahangaha tuzareba uburyo buri muntu ashobora nk'uko nigeze kubyigisha n'igisho by'abamarayika kera umuntu uburyo ashobora guhura n'abamarayika murinzi we nyabyo bifatika. Ese byagenda gute? Ese bicahe bikorwa gute? Ni mu yihe minsi nabiyobara gute kugira ngo njye bihuza n'iminsi y'umwaka? Iyi minsi 365 y'umwaka ifite ikisobanura muri angeoloji mu bijyanye n'iby'abamarayika. Kandi dukwiye kumenya ko Uwiteka atakiza aho abamarayika yabuze ikindi akora. Yarazi icyo bakora. Tuzareba rero uburyo hari abamarayika batatu umuntu agira w'umubiri wa roho n'ubugingo igihe bamumaraho. Tuzareba abamarayika batandatu umuntu agira bajyanye na sinye ya zodiac ye. Tuzareba abamarayika 18 bayobora buri elema yose iyoborwa n'abamarayika 18 kandi buri mumarayika muri abo 18 afite icyo akora gitandukanye n'icyundi. Ese ni gute wakwiyegereza abo bamarayika? Abantu bakunda kuvuga yeyi nawe kujya kwambaza abamarayika naba ntaye ubumana. Hanyuma uba mu gihugu perezida agashyiraho itegeko ukajya kurivugana n'umukuru w'umudugudu mukarishyira mu bikorwa. Ubwo se umukuru w'umudugudu niwe perezida? Ukajya ku mukuru w'akagari, ukajya ku mukuru w'umurenge,
ukajya ku mukuru w'akarere n'uw'intara ukazajya no kwa ba minisitiri ye, ikibazo kikazarangira utageze kwa perezida. Hanyuma babahe abamarayika kugira ngo babafashe mu byo mukeneye no mu buzima bwanyu bwa buri munsi, ngo ni ugusenga abamarayika. No, ibintu bifite uburyo biba bisetinze. Uwiteka afite uko yabishyizeho n'uko bigomba gukorwa, ku buryo ugomba kubikurikiza ubishaka utabishaka. Iyo ubyemeye, we uzayoborwa akabimenya azoroherwa, undi azarwana n'igikuta atashobora gusimbuka cyangwa kurira ngo akirenge. Uhoraho abarinde. Sinirirwa mbibutsa aho muri hose, Banyarwanda, musenge, mwisengere kandi musengere igihugu cyanyu cyane. Uhoraho ababeho nk'uko namwe mumuhozaho imibiri yanyu, roho zanyu n'ubugingo bwanyu.